Ese we bite? Ubwo iyo unyanze bumva bizakumarira iki? Umva. Ntabwo unyumva? Awagira akabya none se tuvuge yuko uri igitira? Umva rero nkubwire Kari, ntabwo uzi ibintu byambayeho. Umva nyine ejo bundi sinzi n'impamvu nibagiwe kubikubwira kuri uriya munsi. Ngende out na nuza na Ejide man. Ntindangiza mveyo yanyamitse impeta ya engagement. Ubwo suri kwishima iki? Njye agahinda karanyishe man. Uzi ko ibintu biza, uzi ibintu byitwa stress zikuza mu mutwe zikakuzuramo. Sha ariko karireka nkubwire noneho uya man ntabwo ari ibyo gusa bivuga ngo ni ubutezi. Oya reka nkubwire njye rega na Ejide dufite n'ibindi bintu dupfa ngaho nk'iby'inkwano, inkwano nkazamesha agaciro mu nkwano ma. Ese ubu ngubu tuvuge ko agaciro kanjye ari inkwano? Ubu ngubu bishatse kuvuga yuko njye nta kandi gaciro nari mfite. Sha ntabwo ari ubutesi byumva ubu si ibyo bintu ari byo mana. Ese ko numva utanyumva ubu nawe nkubwiye nzi ko ugiye no kunyumva ukangira n'inama ahubwo ndumva umushyigikiye. Akari. Ngwiki? Nose ko gakubye. Ubwo koko mana akuriye Ejide. Waramutse. Mana yanjye waryamira. Oya reka tubanze tuganire ubone kuza kuryama. Ama koko nicyo nshaka, urashaka ko tuganira iki? Warindiriye nkabyuka. Oya yewe hari akantu gato nashaka ko tuganira kandi k'ingenzi. Urumva ibyo bitotsi byawe ntabwo biruta ibyo tujye kuganira. Ngaho ubyuka. Byuka tuganire. Ahubwo uretse gatoya mbanze negeke n'umuryango. Tuganire ntawe turi. Ese ntabwo ibindi bafashwe n'ibiki? None se urumva umeze neza? Meze neza. Rero naribonye nyine waryamiriye, cyangwa se umwana wanjye kubera iki yaryamiriye cyane, ntanabyuke nibura ngo abanze anafate n'akantu, ubone ko njye wenda gusubira mu buriri. Nyine numva nta kibazo mfite nuko numva mfite ibitotsi byinshi. Imana ishimwe, urumva umeze neza? Meze neza. Ese kuki uri kumbaza gutyo? Meze neza. Nyine hari akantu ushaka rero ngo tuganire kandi k'ingenzi kazagufasha mu buzima bwawe. Nurabona ukuntu umaze gukura, urabona ukuntu tubanye hano, ushobora no kugira gutyo ukaba wanagenda, ariko nyine icyo kintu ni ingenzi nshaka ko tuganira kandi ukimenye. Mbwira nyine muteze amatwi. None se ndakubaza, umutware wawe hari ikintu mwigeze muganira ku cyerekeranye n'inkwano? Ubuye mutware sinjye nta mutware ngira. Kuki? None se uriya mugabo ugiye kuzagushaka ntabwo ari umutware? Njyewe? None se bite? Wowe munyanzi kuva ryari se? Kera cyane. Kera cyane. Siko jye nari nzi ko ino mirimo ari imirimo y'abantu b'abagabo kandi nabo bagifite imbaraga bagishoboye. Koko mana yanjye. Nese urabona nta mbaraga mfite ko mbishoboye se? Ubundi nta mirimo kuvuga ngo umurimo w'umugore ngo umurimo w'umugabo ntawubaho, upfa kuba wumva nyine ubishoboye ufite imbaraga. Icya mbere ni mu mutwe. Ariko nibyo da. Ariko se reka nkwibariza akabazo, mbwira abagenzura babona abakiriya baraza birukanka. Papa muhubwuze wahora n'iki ubwo uzi kwiseta? Abagabo bahuye n'ibibazo, amagare yabo abona abagenzi ariko iryanjye ridahari. Buri muntu wese aza ashaka igare ryanjye. Icyo nicyo cy'ingenzi. Urabona nimba byaratangiye kukwinjiriza. Kuva nakorana kano kazi k'ubunyonzi, utubazo two mu rugo twarakemutse, nditeza imbere, nta tuntu tw'utujagari tw'utubazo twinshi cyane. Ubu twa tubazo ajya guhura twa hato na hato twararangiye. Reka ubu ndatwikemura utuntu nk'utwo ngutwo. Yakoze reka nkubwize ukuri, yaba abadamu bose bafataga icyemezo nk'icyawe urantunguye pe. Papa mahoro kunyereza kandi ntabwo uri umugenzi, urayamase reka nigere njya gushaka amafaranga. Yende muri siporo na sawa rero akazi keza. Ibaze. Ma nta mutware ngira. Ese ubundi wavuze Jide bigutwara iki? Ku Mana yo mu ijuru, uratinya ukanamuvuga no mu izina? Oya ni umutware. Ako ma reka nkubaze, uzi ko ari mwebwe mutuma abagabo bigira ibintu by'ibitangaza bakigira abantu bari hejuru? Umuntu aba umutware guteze niyo yaba yitonda ko aribo abahera bazana ibintu birebire byo kwigira abayobozi. Ibyo ni umuco byahozeho, nta muntu uvuga umugabo we mu izina, uvuga umutware. None nyine urumva hari aho nashaka kukubaza, nyine umutware wawe mwaganiriye ku kintu kijyanye n'inkwano? Wavuze Jide bitwaye iki? Ndi kukubaza nyine ngo mwaganiriye ku kintu kijyanye n'inkwano. Mama rero reka mubwire ibyo bintu tuzaba tubiganiraho, nzakubwira nitumara kubiganiraho, sibyo? Ariko mugore nkubwire, wari uzi yuko buriya inkwano no mu muryango baba babifitemo uruhare. Ariko mama rero reka mwereke, nimba mufite uriya uru nguru ni urugo rwanjye na Ejide, sibyo? Nawe mubyeyi ufite urugo rwawe na papa, tuzabiganiraho njyewe na Ejide umutware wanjye aho ushaka ko mbivuga gutyo, hanyuma tuze tubabwire. Icyo utakwibagirwa, oya buretse icyo utakwibagirwa ntiwibagirwe, umenye ko uri mukobwa jana. Mukobwa jana? Yego nyine. Hanyuma sibyo ni ibiki? Nyine umenye yuko ababyeyi nabo baba babifitemo uruhare muri izo nkwano bashobora kuguca. Kandi nanone ikindi ukamenya nimba muzanabiganiraho, umenye yuko ntabwo ari utungutu gutya, ni ijana, inka ijana. Yego niko kera babivugaga, ariko ubu nyine kubera ko nta hantu umuntu azororera uravuga mu mafaranga nyine, ukumva ukagereranya, ukavuga uti kabisa ni aya ngaya. Mama reka mwereke ibintu tuzabikora mu buryo bwa diplomasi, njyewe na Jide tuzabiganiraho, ibyo tuzanzura ni ibyo ngibyo tuzaza kubamenyesha. Ibyo biri kuvuga ngo nyine icyo kintu ntuzakibagirwa. Si ibyo se? Oya hari ikindi nshaka ko tuganira. Mana mbabarira pe, njye nifite ibitotsi. Oya mwana wa reka nkubwire, ibyo bitotsi byawe wanaryama, ariko hari ikindi cy'ingenzi kandi kinakomeye mu buzima bwawe. Yego ndambwira, gishobora no kuntera n'isoni ahubwo urumva utaragikoze nyine, urumva hari ikintu nyine nashaka tuhite tuganira neza nyine. Urumva mperuka cya gihe nkohereza kwa nyogosenge, ese waba waragwije? Ngwize iki se? Ngwize iki se mama? Ngwiki muho utantera ubwoba n'ubushayimisi bunyirukanka ku ntuza ku maboko. None se ntabwo wigeze nimo ukora wa muhango nyine wa kinyarwanda wo gukuna? Mbabarira usohoke pe, mbabarira usohoke niryamire. Umwana wa mbabarira umbwire. Ibyo nibyo bintu nashaka kumbaza koko? Nibyo nyine najya ngo tuganire. Umva reka mubwire mu mbabarira unyemerere nyine si waragwije. Mama sohoka, ngwino sohoka, sohoka mbabarira. Ngwiki reka mubwire nitabikoze, reka basi mbigukorere. Ma ndagukunda pe, sinkubahutse ariko genda. Mubwira abaje kumbwira aza.